Jambo ry'Imana ry'umunsi. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere, umurongo wa 78 kugeza ku murongo wa 80. Kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu, ni uzatuma umuseke dutambikira uvuye mu ijuru, ukamurikira abicaye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu, no kuyobora ibirenge byacu mu nzira y'amahoro. Uwo mwana arakura, agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemwo Abisirayeli. Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Nshuti mwene data, wowe wumvise iri jambo ry'umunsi, ndagira ngo uyu munsi unyemerere Yesu akugirire neza. Mwami Yesu aragukunda, kandi Mwami Yesu aragushaka. Ndagira ngo mwinginge akugwirize imbaraga z'umutima, kandi aba ari we uyobora ibirenge byawe mu nzira y'amahoro. Erega wowe wiyoboye, nta namwe wakwigeza. Ariko Yesu yakuyoboye, yakugeza kure cyane wowe utakwigeza. Icyo usabwa ni ukumwemerera, akaba ari we ukugwiriza imbaraga z'umutima, ndetse akakuyoborera ibirenge byawe mu nzira y'amahoro. Wowe wari wihebye, wowe wari ufite agahinda, wowe wumvaga ubuzima busa naho bwarangiye, ndagira ngo nkubwire ngo na hejuru ya zeru Imana irakora. Ndagira ngo nkubwire ngo kubw'umutima w'imbabazi wayo, ni uzatuma umuseke nawo gutambikira, urakumurikira yewe, upfa kubyizera gusa. Nubwo waba uri mu mwijima cyangwa mu gicucu cy'urupfu, nubwo wabona ko ibintu byari byakurangiriyeho, ndagira ngo nkubwire ngo Yesu aragukunda, kandi yita ku bababaye cyane ndetse n'abashavuye. Wowe mwemerere gusa umwinginge, umusabe akugwirize imbaraga z'umutima, akuyoborere ibirenge byawe mu nzira y'amahoro, kandi akwereka igikwiye cyiza cyo gukora. Mugisha inama nawe arakugira inama nziza. Wowe wabonaga nta muntu wo kugufasha ufite, wowe ubona ko wiringiye imbaraga z'abakomeye zikakubera ubusa, iringira Umwami Yesu, kuko abamwiringiye ntibazakorwa n'isoni, kandi abamwiringiye bose abo ngabo bahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, kandi bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa, ahubwo uruhamye none ndetse n'iteka ryose. Mwemerere, kuko niwe murengezi wacu, kandi niwe mwungeri wacu mwiza utaragirira ibihembo, abasha kugeza intama aho ashaka kigera. Mwemerere akubera umuyobozi, akuyobora inzira nziza y'amahoro, akuyobora inzira nziza, kandi umwemerere abari we ukubera umurengezi wawe, abari we ukubera umutabazi wawe, abari we ugutabara. Senga isengesho wowe wumvaga wihebye, wowe wumvaga ufite umubabaro, wowe wumvaga yuko byarangiye, ndagira ngo nkubwire ngo Umwami Yesu niwe wita ku bashavuye. Umwegere buhoro, umubwire ibyawe byose ku murongo bikugoye kandi bikuruhije. Uyu munsi wa none umubwire, umusabe, usaba Umwami Yesu aguhindurire nawe amateka, akwagurira imbago nk'uko yazaguriye Yabesi. Yabesi yari umunyamibabaro, Yabesi nawe yari umunyabibazo, ariko Uwiteka mwagurira imbago nawe aramwagura. Usaba Imana ikwagure mu buryo bw'umwuka wera, ariko inakwagure no mu buryo bw'umubiri, ubasha kugira iterambere, ubasha kugira ibyo kurya,
bashe kugira ibyo kwambara kandi ubashe no kugira aho kuba. Unyemerere umusabe aguhe kuba mu mahoro ye. Amahoro ye niyo meza kandi ababa mu mahoro yiwe abo bantu babashinganye. Naho inkuba zakubita ari nyinshi abo ngabo barashinganye kandi atabara bamutabaje. Mwemerere umutabaza nawe agutabare kandi akugirire neza, akugirire imbabazi kugira ngo iri jambo wumvise nawe urigenderemo, umenye ko abamwiringiye batazakorwa n'isoni kandi kubw'umutima w'imbabazi afite nicyo kizatuma umuseke nawe ugutambikira uvuye mu ijuru ukamurikira bicaye mu mwijima ndetse akanayobora ibirenge byawe mu nzira y'amahoro. Mwami Yesu turagushimye kandi turakubashye. Twemerere iri jambo urizirike ku nkingi z'imitima y'abaryumvise. Uyu mwene data nawe umuseke wawe umutambikire kandi umurwaneho uyu munsi umubere ingabo imukingira mukaza agiye gukora. Ibyo agiye gukora byose ube mu ruhande rwe. Erega wabaye mu ruhande rwe ntaho umubisha yava. Tabara uyu mwene data wumvise iri jambo mu izina rya Yesu. Amen.